aba agenda amuca inyuma amufata yewe ikintu nanakubwiye nujye gushaka uzibanze ushishoze urebe umukobwa umwigeho kabisa ko nge narahubutse kandi uko nicyo byabyariye nashatse umugabo nzi ko ari umugabo uzahinduka rugisha ko umuntu uzahinduka ariko uko imigihe gishagiye amafuti cyangwa amakosa aba yongera urumva nanjye intambara nkoramo siko mba nzishimye ariko hari n'igihe ziba ari inzira zo kugira ngo Imana igucishe mu bigeragezo kavuga ati reka ngerageze keza mu umugabo udashobotse Kirosofilme TV bakurikiye Kirosofilme TV nagira ngo nongere mbasuhuze mbabwire ngo nikaze kuri mwese kuri kamera za Kirosofilme TV abari I Kigali iwacu abari mu ntara hirya no hino ibihugu bikikije igihugu cyacu cy'u Rwanda umugabane wacu wa Afurika ndetse no hanze yaho abanyaburayi muri Aziya abantu mudukurikiye Amerika abadukurikiye ngusuhuze muvandimwe uri muri US muri Amerika mese Inosa Kabonero ndetse na Matovu n'abandi mwese mujya musuhuza mumbwira ngo turabakurikira tubasuhuze like zanyu comments zanyu share zanyu sub zanyu biratunyura aka kanya rero mbafitiye abatumire badasanzwe mbafitiye umudamu mwiza mu munsi cyane nk'umugore wa yakamwa woni keza na undi duherutse guhura nawe turaganira ambwira ko yagiye amenya byinshi ku byagiye biba ku muhungu bita Kiroso ambwira tese MC Peter niki wamfasha kugira ngo mpuze nawe ko numva nshaka kuganira nawe nyuma y'ibihe ari kunyuramo bikomeye uyu munsi rero twashimye kubahuza dushima kubateranya ariko atari ukubateranya ngo barwane ari ukubateranyiriza hamwe kugira ngo baganire bataramane bishimane kandi bahane inama nzima keza mwiriwe neza mukomere cyane Kiroso waramutse mumfashe ino mikoro ubundi uyu muhungu wanjye yari yatinze kuyibahereza abantu rero bakurikiye Kiroso Filme TV bari kubareba murasa neza muri beza muraberewe wagira ngo nta bibazo ufite kandi nuko mbizi gye mbizi ko byabarenze uvuze ngo dusomye ibibazo oya ntabwo mbasomye ibibazo ubwo nkurikije uko mperuka kugenda nganira namwe mwari mufite ibibazo mu miryango igihe bakomeye yaba keza mwari ufite ibibazo by'umutwari wawe Kiroso we arabihorana uyu munsi umwe araza agatera ivi undi akarishingura nawe atagenda akaritera akarishingura mbese yabuze byose nk'ingatimene ariko bambe ngo ufite iyi muwe si mwese umunyabibazo keza rero yari yansabye kubahuza uno munsi kugira ngo muganire keza abantu bakurikiye ino screen abantu bari kuri ino kamera bari kureba bari kwibaza ngo mbese keza ni iki cyatumye ashaka guhura na Kiroso banze basuhuze ibindi ariko ari ubwa mbere nubwakabiri mbasuye nje kuri Channel Kiroso TV nagira ngo ikintu cyanzinduye cyanzanye Kiroso Filme TV nagira ngo nze kuko wenda nshobora kuba nanjye mu rugo iwanjye bitameze neza ariko kuba iwanjye bitameze neza nubwo mbyifuza ntibivuze kutagira inshuti inama cyangwa se ugira inama inshuti nyine nk'umuntu bashobora kuvuga ati mfite ikibazo nyine ngira inama nubwo iwanjye byananiye ariko negera n'umuvandimwe umurucyana hari ikiganiro nabonye atera ivi ntibyagenda nk'uko bishaka ariko burya birababaza gukunda umuntu we ntagukunde numva nifuje kuba twaganira nkamuhumuriza cyangwa se nkubwira ko atari ngombwa gucika intege yateye umukobwa ivi umukobwa mu ishongora aho rwose yigira uwa cyane bibaho ariko nyine nagira ngo tuganireho kugire ko atari ukwiheba cyangwa se atari we wa mbere n'uwanyuma abakobwa barahari benshi wasanga nawe yaragize amahitamo ye mabi wasanga n'ubungubu yicuza n'impamvu yabikoze niyo mpamvu inzanye urumva turagirana ikiganiro kirekire ariko mu ncamake nyine gutyo nuko naje murakoze cyane keza mwiza keza umudamu mwiza yaka uricara ureba neza ibintu biri gukorerwa Kiroso impuhwe ziragusanga aho turo muhungu yahura n'ibibazo uye byankozeho kuko hari igihe nawe ibintu bikubaho wabona undi muntu byawe kumva kuko nyine nanjye byambayeho mbere nahise numva ko barafite ya uburyo yakambabaza ibijya nkorera niyo nanjye iyo mbonye umuntu wababaje rero mpita nishyira mu kimbo cye kumva uburyo nawe amerewe keza unteye kwibaza nkurikije icyo ushaka kuganira na Kiroso ni
ndumva ushaka kumugira inama ku bijyanye n'urukundo n'uburyo bwo gukunda ku bantu bakurikiye ino kamera wabafasha kubasobanurira ubundi urukundo ni iki kuko wenda basanga kiroso ataramenye n'ibyamuteye ajya gutera ivi cyangwa se nawa mukobwa yari tereye bitafari nawe ntamenye ibimuteye ngo yange indabo yaramuzaniye n'inyama bari baharirege narazibonye zari nyishije iyo mpaba nanjye nkarya icyumba je ngo urukundo ni iki urukundo ni iki urukundo ni irindagira ry'ibitekerezo yego urukundo ni irindagira ry'ibitekerezo umuntu wakunze bataye ubwonko wabwahindukiye bukarenga impamvu mbikubwira gutyo ni iki urukundo urakundwa rurababaza kandi iyo wakunze umuntu kugira ngo umwikuremo biragora cyane n'impamvu babyita ko ari irindagira ry'ibitekerezo ariko iyo wamenye yuko ukunda atagukunda byarindagira umuvamo ugakomeza ubuzima bwawe kandi ukabaho stress cyane ariko ushatse kuvuga ko urukundo rwatuma umuntu agenda mu nzira akagwa igihumure uragenda ugase kuri poto kubera urukundo uri muri kaburimbo uri mu muhanda reka nkubwire nshuti yanjye nimba utaranakunda ntuzanabyifuza gukunda kiro gukunda ni iki keza ngo nirindagira ry'ibitekerezo cyane nakunga mu rya keza ibyo avuze ni ukuri gukunda nk'uko bajya bavuga ngo ni kandi nanjye navuga ngo ni stress nanjye nihereho ndeba ubwo nari nakunze fani ukuntu rwantesheje umutwe n'umwanya urukundo ni stress kabisa urukundo ni stress ariko nyine ikintu kibabaza nuko byanze bikunze ugomba kubigira ni stress ariko byanze bikunze waba usa gute ugomba kugira ugomba kuyinyuramo ni ukuvuga ni stress itagira isuri rero uko waba uri kose ugomba kugira stress nyine ntiwahabwa gukatira bibaho bw'abajama mwe mumenyereye gukatirwa sinzi impamvu byakubabaje cyane kubera ko cyakora nuko hajemo gutera ivi iyo ugiye gutera ivi uba ufite gahunda yo gushaka ubuntu ariko nyine yakwanze urumva birababaza ariko nyine ukomeze intangane uzabona undi kandi ugukunda wasanga fani nawe yari ari aho atari no gukomara uwo mubabaro wenda ariko birashira cyane buriya rero hari amagambo yabwiye numvise neza cyane ati buriya ntabwo kuba aramutereye ivi ntibite bikunda ati hari impamvu wenda asanga afite undi musore yego kuko byashoboka kandi burya ibyo utekereje ntabwo ariko byakunda kuko dufite mayindi zitandukanye uko wabwira umuntu ikintu ntabwo wahita ukimuteramo ngo kimujyemo nk'uko wowe wagitekereje ibyo ngibyo naje kubitekereza nyuma kugenda niyakira kwanjye numva koko ni nayo mpamvu ngomba no kumubabarira numva koko imbabazi zimukwiye buriya kubera za nzira imana ibifite itangiramo zitandukanye muri izo nzira hazavamo umugore wanjye cyangwa umukobwa duhuye dukundane twese atari ukuntu byiza cyangwa atari ukujya duhuze neza duhuje byose ya ndumva inama zanyu ni nziza ziranahagije zirananyuze kiroso rero nyuma y'uko keza azinduka akaza kukureba kugira ngo muganire nkurikije inama ze aguhaye zirimo kubabarira kandi nimba twarabibonye neza fana ashobora kuba yarisubiyeho yarimenye ese umutima wari kukubwira iki niki wasangiza abadukurikiye icyo nababwira imbabazi ni ngombwa kandi n'ijambo ry'imana aravuga ngo kubabarira ngo ntabwo njye nkunda gusoma bibiliya cyane urumva ngo akabe wagereyemo ngo mugenzi wawe ngo niko uzagera gute bakagiha umugaragu ni iby'abanyarwanda ariko bibiliya iravanga imbabazi ziruta ibitambo rero kumubabarira byo ni ngombwa nzamubarira nawe akomeze inzira ziwe mukureho umutwaro nanjye uwo mutwaro umveho kuko tutahuje nyine kuko bidahuje ibitekerezo cyangwa amahirwe nyine kugira ngo dukundane ubwo imana izamuze ya ni ukuvuga ko izaguha undi gutereta fani cyangwa se kugira imbabazi samanta wa tivi bakamukatira ntabwo bikikuri weya ibyo ntabwo bikindimo kongera kuba nasubirana nawe cyangwa ntajya kongera kugira icyo gitekerezo cyo kongera gukundana nawe ibyo byamvuyemo
none se nshingiye ku nama za keza nk'umuntu maze iminsi yubatse urugo umuntu zo kuntu kurwoba kabigura cyangwa bivuna basi wa muhungu urenganzira akazakurangira nkamurangira nka mapase eh ukamuha pase oya pase n'ubwo ndikwi pase nanjye ubwanjye nari naniriwe kubera naye nehuriye n'umuntu nka mutita biranga yarahamutse no pase urumva pase ntabwo byabije ukuba mbese warahamutse kandi kindi nasanze kubaka urugo ngo nge ndebe no kubandi wenda na keza ubwo ndebera aho keza afite nawe afite ibibazo bikomeye cyane nge ndebe ukuntu yakanawe aba agenda amuca inyuma amufata yewe kirana nakubwiye ntuje gushaka uzanze ushishoze urebe umukobwa umwigeho kabisa ko nge narahubutse kandi uko n'icyo byabyariye nashatse umugabo nzi ko ari umugabo uzahinduka ryo ushaka umuntu uzi ko azahinduka ariko uko imigihe gishagiye amafuti cyangwa amakosa abayongera urumva nanjye intambara mporamo siko mba nzishimye ariko hari n'igihe ziba ari inzira zo kugira ngo Imana igucishe mu bigeragezo kavuga ati reka ngerageze keza mu mugabo udashobotse ugira amafuti ndebe ko yabasha kwihangana ndebe kwihangana kwa keza aho kugarukira n'igihe uca mu mirimo ari nk'imbiregeyeza Imana iri kugucishamo wagira ibyaha ugatsindwa ariko uzaharaniye gutsinda icyo navuga cyo ndashimira keza ko gutekereza kungira iyo nama kungira ibitekerezo by'amahe n'inama ze nziza cyane zinankumeje zinanyubatse burya kubaka biravuna cyane niyo mpamvu nanjye ngomba kwitonda azashaka umuntu duhuje nitonze nta bintu byo guhubuka niwe niki ko bivuna se kutarubaka njya mbibona kandi buriya ni ingero nyinshi nagiye mbona nanjye ubwanjye ni ishuri ry'urukundo nariciyemo buriya Fanny yaranyigishije buriya Samantha aranyigishije bitewe n'ibyo nagiye mbona niyo mpamvu rero ngomba kwitonda kandi ikindi nabwira keza nabwira ngo nakomere nihangane urugamba ariho azarutsinda nakomere cyane mbese uramubwiye ngo zubakwa kwinshi niko zubakwa so reka rero mbashimire ku kanya keza mwaduhaye nshimire abantu bakurikira Kiroso Filme TV mbabwire ngo comment zanyu like zanyu share na subscribe zanyu biratunyura biradushimisha ni bumwe mu buryo bwo kudufasha kugira ngo tugume kubagezaho ubutumwa bwabafasha tugume kubagezaho message zabagirira akamaro Kiroso rero keza arakubwira ati ihangane kandi nundi ejo hazaza h'umuntu Imana niyihagene buriya nawe ifite ikiguhishiye ifite ikikubikiye ariko nyine abakurikira Kiroso Filme TV ndetse n'abandi bose baragira bati twiteze umugeni Kiroso azazana kuko urugamba amaze kunyura mu bwarwo nihatari reka rero mbashimire noneho mugeze ku badukurikiye ubutumwa mwaba mushaka kubageza ubutumwa nababwira nuko bakurikirana Kiroso Filme TV bakayikurikirana habaho ibiganiro byinshi bitandukanye n'ubwa mbere mbasoye ariko tugiye kujya tubana kenshi nimba mwakunze uburyo nagiriyemo inama Kiroso nawe ufite ibibazo wajya unyegera nakugira inama kandi mbabwira gukanda subscribe comment na share kuko mugakurikirana ibiganiro byose nakagaruka yes nanjye nunze kurya keza ndamushimira cyane ku nama n'ibitekerezo ampaye kandi ndashimira abantu bose bagiye bangira inama muri komenti bampamagara bisanzwe ndabashimira cyane kandi mbabwira nti mukomeze gukora subscribe kuri Kiroso Filme TV cyawe aba agenda amuca inyuma amufata yewe kirana nakubwiye ntuje gushaka uzanze ushishoze urebe umukobwa umwigeho kabisa ko nge narahubutse kandi uko n'icyo byabyariye nashatse umugabo nzi ko ari umugabo uzahinduka ryo ushaka umuntu uzi ko azahinduka ariko uko imigihe gishagiye amafuti cyangwa amakosa abayongera urumva nanjye intambara mporamo siko mba nzishimye ariko hari n'igihe ziba ari inzira zo kugira ngo Imana igucishe mu bigeragezo kavuga ati reka ngerageze keza mu mugabo udashobotse ugira amafuti ndebe ko yabasha kwihangana ndebe kwihangana kwa keza aho kugarukira n'igihe uca mu